Ikaze cyane kuri channel iminsi myinshi cyane tudakora video zo mu gikoni karibu karibu cyane mu gikoni iwanje kwa Natasha uyu munsi rero ngiye kubereka salade yihuse wakora iryoshye cyane trust me nuyigerageza uzambira uko bimeze iyi salade rero nkunda kuyikora cyane iyo ndi mu rugendo rwo gushaka kugira ngo ngabanye ibiro so niyo cyane nibandaho Icyo turaza kwifashisha rero ntabatindiye ibintu byose nagerageje kubishyira hamwe kugira ngo byihutishe simfata umwanya munini. Turakoresha ikigori, ikigori cyanjye nagitogotesheje. Wabishaka yacyotsa ariko njyewe ngikunda gitogotesheje. Kiraryohereye cyane nakiguriye muri Walmart niba uri muri Amerika cyangwa se Food Lion. Naho wakibona so ikigori nicyo turifashisha nagerageje rero kugikatamo uduce duce nkuko mubibona ngiye kukibanza mu musahani yacu so turayibanza hasi ikigori biryoshye cyane kabisa niba ukunda ibigori iki kigori nkugicikwe kujya kukigura muri iyi minsi okay so ibigori biryoshya salade okay so ikindi turifashisha rero akaba ari seleri seleri nayo nakoresheje agati kamwe ziboneka muri Walmart so seleri imwe irahagije nayikasemo uduce duce seleri imwe nkoresha igitunguru igitunguru wakoresha icyumweru cyangwa se icy'umutuku nakoresheje kimwe cya kane cy'igitunguru nacyo ugakatamo uduce duce bitunguru bituma salade ihumura neza ariko niba udakunda ibitunguru you know ntukwiye kubishyiramo niba utakishimira ikindi gikurikiyeho nkunda gushyiramo ni tomati naguze udutomati dutoya natwo ndukatamo igice uduce duce so itomati nazo zirahangaha mubibona rero ngo koko bihagaze kano kanya dufite itomati tukagira igitunguru tukagira seleri imwe igitunguru ni kimwe cya kane na gace gatoya seleri imwe gusa nakoresheje hamwe n'ikigori kimwe cyose naciyemo uduce duce nkuko mubibona ikigiye gukurikiraho rero icyo dukurikijeho rero tugiye gushyiramo avoka murabizi ko salade zanjye kenshi mba nkunda gushyiramo avoka biba biryoshye cyane so turaba twegeje ibingibi ruhande dufite persil ndetse na avoka avoka yacu rero tugiye kuyikatamo kabiri ni avoka nziza cyane iryoshye nayo iboneka muri ayo masoko murayibona so tugiye kuyikatamo nayo avoka imwe irahagije kuko ni nini cyane nayibona ko isa neza cyane Niba wibuka avoka z'i Rwanda ya iyi avoka iraryoshye cyane ujye kuyishaka nayo kibuto kimaje kuvamo rero tugiye kwikatakatamo gatoya nayo uduce dutoya kugira ngo tubivange n'iri ya salade yacu persile zacu rero nazo tugiye kuzikatamo uduce tutwo hejuru ntuvanaho ubundi nkakata utuntu dutoya cyane ku buryo bitaza kugaragara muri salade ari binini cyane genda ucamo uduce dutoya dutoya kabisa ese wowe ukunda gushyira iki muri salade yawe ibintu nk'ibyatsi nk'ibi ngibi nibihe byatsi ukunda kuvangamo ubimbyira hasi muri comment ese ni iyihe salade ukunda nabyo ubimbyire kugira ngo nzabigerageze nanjye ngerageza kubaha ngewe salade nishimira kenshi kugira ngo twese dusangire turyoshye twese so igikurikiyeho rero ngiye gushyiramo iyi persile
ndetse na avoka. Tugiye kongeramo za avoka zacu. Twakasemo uduce. Avoka nikurikiyeho katuyishyire iruhande rwa seleri. Avoka, iyo uri gutoranya avoka, ni byiza gutoranya avoka uzi neza ko idahiye cyane ku buryo nuyivanga n'ibi ngibi isa nkaho ikomeyeho gatoya. Ni amavutavuta, amavuta asa neza cyane, iranaryoshye. Akeso bimeze gutya. Voilà, avoka imwe irahagije. Tugiye kuvangamo dressing. Dressing ndakoresha iyingi ya Italian dressing. Sinzi niba muyibona. Kumuntu utayibona, hari video ndaza gusiga yindi salade nakoze. Hari uburyo nabyerekanye aho ukoresha citron ndetse n'ibindi, ndaza kuyisiga muze kuyireba. Niba udafite iyi dressing wakoresha ubwo buryo bwa kabiri nerekanye muri iyo video y'ubushize. Ndakoresha ibiyiko ke so ibiko bitatu birahagije turakoresha muri salade yacu. Ubundi mfate ya persil yacu twakasemo uduce, mbanze nyinyanyagize hejuru. Like that. Ubundi mfate ya dressing yacu nyisuke hejuru ya buri kintu cyose kiri hano kugira ngo bikwirweho mbere yuko tubivanga hose. Ya done. Gikurikiyeho rero reka tubivange kugira ngo byose byivange. My God, birasa neza cyane. Ushaka yakongeramo agasenda, which nkeneye gushyiramo gakeya kugira ngo biryohe cyane kurushaho. Ndongeramo aka black pepper so gakeya, tari nyinshi ko karahagije. Nakunyu gakeya cyane kugira ngo bigire gunkeya. Ke umunyu urahagije, ubundi byose tukabivanga. Biryoheye ijisho cyane ndetse no mu kanwa niko bimera. Se kuyigerageza umbwire uko imeze. Okay, alright, so ngiye salade yacu. Ngiye salade yacu ndakeka irangiye. Reka twarure turebe uko bimeze. Okay, reka twarure rero. Ndabona bitunganye byose, murabibona no kubifatanya byose, igitunguru, avoka, ibigori byose tugashyirira rimwe hamwe. Murabona ko bisa neza cyane. Ikigori, itomati byose ukabizanira rimwe. Ibi biryo cyangwa iyi salade ni nziza cyane, nuyigerageza uzambyire. Voilà. Nguku uko bimeze. Ahasigaye ukashyiraho ka persil gatoya kasigaye mu gisorori.
kugira ngo bigire agahumuro ndetse na flavor nziza cyane. Twongeremo udutomati, kora ka decoration gatoya like this. Ndumva ibi ngibi biraza kumpaza. Voilà, nguko uko dutegura salade yoroshye kandi iryoshye. Ubu ngubu ngiye kubigerageza numva uko bimeze. Fata buri kintu cyose icyarimwe. Hari sereri iri hano, karata, tomati, nkafata n'ikigori, ibintu byose na avoka byose. Mbese uba wumva wabishyirira mu kanwa icyarimwe ukarya ukumva uko bimeze. Super yummy. Alright, so naho ubutaha rero mbategurira n'ibindi ibiryo, ibiryo bitandukanye ndetse na salade nyinshi. Ndimo ndategura amaseri yo guteka, soon muraza mubibone. Alright, so mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde aho muri hose naho utaha. Ntiwibagirwe gusubscribinga, gusharinga iyi video ndetse no ku likinga kugira ngo menye yuko mukunda imitekere mbagezaho ndetse bintere n'umwete wo gukora ibindi byinshi nk'ibi ngibi. Naho ubutaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.